nimuramuka muhuye iyi si irimo abagome, iyi si murimo mukoreramo irimo abagome benshi kandi bambaye biyambitse kwera ariko imitima yabo yirabura, bazabaroga. Ariko nimuramuka muri iyi kintu cyica, gusangira nabo muzasangira, kugendana nabo muzagendana nabo, kubana nabo muzabana nabo. Ariko umva icyo Bibiliya ivuze, muzarya ikintu cyica babateze, ntacyo kizabatwara. Yesu nashimwe cyane muvandimwe, nguhaye ikaze mu ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe. Ni Ntambara Emmanuel, Imana yo mu ijuru niguhe umugisha mwinshi mu izina rya Yesu. Tugiye gusoma rero muri Mariko ibice 16 ku murongo wa 17. Mariko 16:17 haravuga ngo, kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi: bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, kandi nibanywa ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire mu izina rya Yesu. Ndashaka kuvuga ngo message nkuzaniye ivuga ngo Imana iguhaye ububasha. Iyi message, iki gitabo cyanditswe nande ryari? Iki ni igitabo cyanditswe na Mariko uyu nguyu nuvuga ngo ntabwo abarwa mu ntumwa, ariko ni umwanditsi. Bibiliya igaragaza ko igihe Petero yavaga mu nzu y'imbohe, ahantu basengeraga mu muryango basengeragamo ni iwabo wa Mariko. Mariko uyu nguyu yagaragara arimo akorana urugendo na Paulo. Niyo banditse rero iki gitabo avuga amateka n'amahame, avuga ibintu Yesu yakoze. Ijambo ry'Imana ratubwira Yesu afatwa, arakubitwa, arababazwa, umwami wacu, birangira nukuvuga ngo bamujyanye igorogota ku mubamba, bahamuterere imisumari ya 16, arababara. Ariko nukuvuga ngo inzira y'umubabaro we byari ukugira ngo uyu munsi ngewe nawe twakira amahoro aturuka mu Mana. Kuko nukuvuga ngo Yesu, isezerano rya kera Imana yavuganiraga n'abantu mu kanwa k'abahanuzi, ariko uyu munsi Imana ivuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo. Kugira ngo rero bigerweho, habaye gahunda ko Yesu yemera kuza gusoma kuri iki gikombe, kunywera kuri iki gikombe cy'umubabaro, kunywera kuri iki gikombe cy'agahinda. Yemera guterwa imisumari ya 16 mu birenge no mu biganza, yemera guterwa icumu mu rubavu, kuko yari Imana. Ibi bintu yarabibonye, kuko yemeye kubumbura igitabo cyari gifatanishijwe ibimenyetso 7. Yesu, ijambo ry'Imana atubwira ngo Yesu yemeye kwisiga ubusa, aza mu isi kugira ngo atwunge n'Imana. Bibiliya ivuze iki rero? Akimara kuzuka, kuko ibyabereye igorogota, yarishwe, arahambwa, ku munsi wa gatatu arazuka. Ngo azuke rero aha hantu dusomye, akimara kuzuka, kugira ngo akureho urujijo, yiyeretse abantu. Yabanje kwiyereka Mariya Magadalena, umwe yakuyemo abadayimoni 7. Amaze kumwiyereka, aragenda bibwira abantu, ababwira ko abonye umucunguzi. Abandi ntibabyemera, baravuga bati dushingiye uburyo yakubiswe, dushingiye uburyo ki yabambwe, dushingiye uburyo ki yahambwe, ndetse igituro cye hagashyirwaho ubushishi, ibuye bakarihomesha ubushishi. Ibintu uvuze witonde, ushobora kuba ufashwe n'ihungabana. Arababwira ati jye namubonye, namwiboneye n'amaso yanjye, twaganiriye. Bikiri muri urwo rujijo, ababiri berekezaga Imawusi, imusozi, arabiyereka ariko ari mu yindi shusho. Nabo baza babwira abantu, baramubwira abigishwa bati turamubonye umucunguzi wacu ko yazutse, tumubonesheje amaso yacu. Uwiteka yimbazwe cyane. Bibiliya ivuga iki? Nabo banga kubyemera. Hanyuma 11 bicaye barimo gufungura, arabiyereka, arabatungura nk'uko Uwiteka Imana, umucunguzi wacu Yesu agutungure, akwiyereke mu izina rya Yesu, akwiyereke, usobanukirwe neza ko ariho, usobanukirwe neza ko ibyo tuvuga ari byo, mu izina rya Yesu. Ijambo rivuze iki rero? Ngo Yesu arabatungura, arabiyereka, abagaya kutizera.
abagaya gushidikanya, arababwira ngo ni iki gitumye abo niyeretse baza bakababwira ko bambonye mukarangira mutizeye? Hahirwa uwizera atarabona. Mwebwe mukeneye kwizera mwabonye, ariko hahirwa umuntu wizera akizera atarabona. Imana ishimwe cyane. Arangira arababwira ati rero nimuhaguruke mugende mubwire mujye mu mahanga yose, mubabwirize ubutumwa bwiza. Ibyo nababwiye mubabwire, ibyo kwitondera babyitondera. Ariko rero ni ukuvuga ngo murimo mubwiriza, iyi si mugiyeho harimo abantu benshi muzasanga babwiriza. Muzahasanga abantu benshi barimo bavuga ijambo, muzahasanga abantu benshi buzuye, ni ukuvuga ngo biyujuje umwuka. Muzahasanga abantu benshi biyitirira izina ryanjye, ariko ni ukuvuga ngo imitima yabo iri kure yanjye. Muzahasanga abantu benshi ni ukuvuga ngo barimo bavuga ijambo ry'Imana, ariko ibikorwa byabo biri kure. Ariko rata mwebweho, Imana ishimwe cyane, ijambo riravuga ngo mwebweho hari ibizabaranga. Mugiye kuzarangwa n'ibintu bigera kuri 5. Mwebwe hari ibizabaranga. Mwebwe nyuma yo kurangwa n'imbuto nziza, ariko hari ibintu bizabaranga. Icyambere kizabaranga niki? Ntabwo muzavuga ijambo gusa ngo bigendera aho ngaho, ahubwo ijambo muzavuga rizagendana n'ibimenyetso n'ibitangaza, kuko nzaba ndi kumwe namwe kugira ngo mbashyigikire. Imana ishobora byose kugirira neza muvandimwe wowe nkurikiranye. Bibiliya iravuga ngo muzarambika ibiganza ku barwayi bakire. Icyo ni icyambere. Muzarambika ibiganza ku barwaye diyabete bakire. Muzarambika ibiganza ku barwaye ubuganga bakire. Muzarambika ibiganza ku bantu bafite ibibazo bikemuke. Muzarambika ibiganza kuko mbahaye ububasha. Ndimo ndashaka kukubwira iki muvandimwe? Imana iguha ububasha mu izina rya Yesu, kuko abavuga izina ry'Uwiteka ni benshi, ariko ibigendana n'ibimenyetso, ibigendana no kwera, ibigendana no gukiranuka, ibigendana n'imbuto ntabyo. Ijambo ry'Imana rivuze iki? Imana irashaka kugutandukanya n'abandi. Imana irashaka kugutandukanya n'abisi. Imana irashaka kuguha ububasha bikamenyekana ko Imana ihari, bikamenyekana ko Imana igikorera mu bantu bayo mu izina rya Yesu. Icyambere ngo muzarambika ibiganza ku barwayi bakire. Urwaye kanseri izakira mu izina rya Yesu. Ndimo ndashaka kukubwira iki muvandimwe? Imbaraga z'Imana ziracyahari, imbaraga z'Imana ziracyakora. Imbaraga z'Imana uko Yesu Kristo yari arejo n'uyu munsi niko ari. Ndimo ndashaka kukubwira iki? Ijambo ry'Imana rirambwira ngo muzarambika ibiganza ku barwaye. Iyi ni message ya Yesu, ntabwo ari message duhabwa n'abandi, ni message ya mwenyewe. Aravuga ngo ibintu bizabaranga rata abana banjye ngibi, mbahaye ububasha mu isi y'umwije, mbahaye ububasha. Muzarambika ibiganza ku barwayi bakire. Icyo ni cyambere. Icyakabiri, muzavuga indimi nyinshi zitamenyekana, indimi zidasobanurwa. Indimi nugwanga abantu badasobanura, abenterprete batabasha gusobanura. Indimi z'ijuru, n'ururimi rw'ijuru tamenyekana mu isi. Nzabaha kuvuga kuri ururimi rusobanurwa n'abamarayika gusa. Mbashyiriyeho connection, mbashyiriyeho network ibahuza n'Imana. Muzavuga mu ndimi nshya. Icyagatatu, nimuramuka muhuye iyi si irimo abagome, iyi si murimo mukoreramo irimo abagome benshi kandi bambaye biyambitse kwera, ariko imitima yabo yirabura, bazabaroga. Ariko nimuramuka muri iyi kintu cyica, gusangira nabo muzasangira, kugendana nabo muzagendana nabo, kubana nabo muzabana nabo. Ariko umva icyo Bibiliya ivuze, muzarya ikintu cyica babateze, ntacyo kizabatwara, nta kintu na kimwe kizabatwara, ahubwo bazakeka ko babishe, ariko birangire mubayeho. Mbahaye ububasha bwo kuba aho abantu bakekaga ko mutaba, mbahaye ububasha bwo kurya ibyo abantu bakekaga ko mutarya mu izina rya Yesu. Ijambo riravuga ngo abantu banjye rata ibizabaranga ngibi. Ikindi gikurikiyeho, muzazura abapfuye. Ntago ari mu mwuka, muzazura abantu, muhawe ubushobozi bwo kugarura roho yasohotse mu muntu, muzayihamagara igaruke. Ni ukuvuga ngo niba yageze, ni ukuvuga ngo aho roho zibikwa, mufite ubushobozi bwo kuyihamagara ikagaruka igasubira mu mubiri w'umuntu. Kuko ijambo ry'Imana yambwira ngo Yesu ageze i Betaniya,
yasanze Lazaro amaze iminsi ine mu gituro yarapfuye yaraboze. Bibiliya iravuga ngo yaramuhamagaye aragaruka. Ubushobozi bwakoraga muri Kristo Yesu nibwo yifuza kuguha. Imbaraga zari muri Kristo Yesu nizo aguhaye. Bibiliya ivuze iki? Pawulo aravuga ngo Imana ishobora byose irashaka kugira ngo ubushobozi n'imbaraga zakoreraga muri Kristo Yesu, izi mbaraga nizo Imana ishaka kuguha kugira ngo ihinyuze abantu, ihinyuze iminsi, ihinyuze ibihe. Abantu baravuga Imana ariko imirimo y'Imana iri kure. Abantu baravuga imbaraga z'Imana ariko imbaraga z'Imana ziri kure. Abantu baravuga gukora kw'Imana ariko gukora kwayo kuri kure. Abantu baravuga icyubahiro cy'Imana ariko icyubahiro cyayo kiri kure. Bibiliya ivuze iki muvandimwe? Iravuze ngo nguhaye ububasha. Imana yashaka kuguha ububasha gutandukanya n'abisi. Bibiliya iravuga ngo muzarambika ibiganza ku bapfuye uzabazura. Uhawe ubushobozi bwo kuzura uwapfuye. Icyo ni icyanyuma. Muhawe imbaraga zo gukandagira inzoka na sikoropiyo, ubumara bw'abiyoberanya, ubumara bw'abantu biyoberanya, abiyoberanya indyarya. Uhawe ubushobozi bwo gukandagira indyarya n'abiyita abakozi b'Imana atari bo. Uhawe ubushobozi bwo gukandagira izo nkozi z'ibibi. Imana irashaka kuguha ububasha ugahinyuza iminsi n'ibihe, ugahinyuza imbaraga zakupingaga mu izina rya Yesu. Ndimo ndashaka kukubwira iki nsatira gusoza. Akira ububasha bw'Imana. Bibiliya iravuga ngo iyuzuze nayo ubona amahoro, ngo nibwo ibyiza bizakuza. Iyuzuze n'Imana kugira ngo izi mbaraga zikwambare, zihinduke umwambaro ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Shalom, shalom.